Zitarubamburuza irabitegetse iti genda, ngwino mama yeee, ngwino mwari mwiza wanyoye inka, waribohoye umubiri wose, usezere ku rungano, usezere kurara wigaragura, data na mama baragusezeye, ntibemeye kugutanga, umusaza wawe w'inka mwiza w'iwacu i Rwanda. Mwari mwiza, mfura y'abeza, mutoni mu bakobwa, umurerwa wahogoje rwose, Chantal, ikiniga ni cyose, uranze uramusize uragiye, za mpanuro nziza wamugezagaho ndetse nawe ubwe mukaganira, uranze uramusize uragiye. Mbe ni iki kibiguteye, mwari wawe? Urungano rwawe rwuzuye ikiniga, intimba ni yose, bati mberekejeye hehe? Ariko kandi nanone Nyagasani arabitegeka. Sinzi ikibiteye kugira ngo uduteranye umunsi nk'uyu nguyu, dutaramye twese uko tungana, ngo nurangiza utubwire ngo uragiye. Ni iki kiguteye kudusiga? Abavandimwe bawe urabizi turakundana, turi twacu urabizi turadukunda, abuzukuru ba mama baragukunda, none Ndahanda kandi ntugatsikire, urakunzwe kandi urakunditse bambe, uzira umwiryane ndetse n'urwango. Nyamara yewe usa n'Abanyarwandakazi beza bo hambere, nta bimwe byo kwinunga, ni ibisubiye misango mwiza zira urwango, ariko useka neza wamfura, nagukunze wowe kabyara we, ariko ngera usekemo disi. Nguyu umubyeyi udasanzwe kandi umwe rwose bavuga benshi bakirahira, unyumva wese ahita yumva ibinezaneza bimusabye umubiri wose. Njyewe ndumva amarangamutima yanzonze, ikiniga ni cyose, nasuherewe. Reka mbabwire, sinababwira ngo mubyiyumvishe, ni ukuri n'inzobe idahanda nk'uko mumureba. Murumuna we yambwiye ati nkundira umuvuga imyato kuko ndamukunda. Nagiraga ngo ndatsikiye, akambwira ati komera mwana wa mama, amarira yatemba ku matama, ati humura turacyari kumwe, tuzakomeza twunge ubumwe, ntituzigera dutana. Mumundire mufatane mu kiganza, maze ubwo bumwe bwanyu ntimugatane, muzahore muri bamwe, muzahore muri bamwe nka bonse rimwe, ntimuzigere na rimwe mutana, muzahore mumeze nka wa mugozi uziritse w'inyabutatu. Nyabusadisi ntawe ujya wuta, ntawuwuca ngo awushobore, kereka Imana yonyine niyo izabatandukanya. Ariko disi nayo yaravuze iti nubyara nzakurerera, kandi nurwara nzagukiza, nugira ikibazo nzagutabara, ntuzigere uhogora na rimwe. Shani, uzakomeze ube imfura muri rwa rubyaro, uzakomeze ube imfura mu muryango, uzakomeze ube imfura, buri wese aguhamagare, naguhamagara maze ujye utebukana ingoga. Murumuna wawe ntukamujye kure, iteka ujye umubwira uti komera mwana wa mama, turi kumwe, sinzigera mutererana, naho ikibi cyaza nagisunikisha imbaraga. Dore ubu bukwe bwatashywe na benshi kandi basizwe ubuntu n'Uwiteka. Nzajya mbahamagara nanjye mpababere nka karumuna kanyu, maze mbasabire umugisha cyane. Iteka ababyeyi muri aha mujye mukunda kugira ubumuntu nk'uko mwabidutoje, muzakomeze mubiduhatira, maze mudukundishe kugana Nyagasani, wo kuba twambaza byose akabikora. Erega yemwe disi n'uyu munsi yabitegetse, se namwe murabikunze? Amashyi masabana aratuba, ariko kandi nanone nubwo yaba yayandaturuka mutubera sinaya, uyu muvandimwe turacyamuvuga ibigwi. Ni ukuri yemwe ni umubyeyi udasanzwe, namwe muramureba. Ibaze nawe icyatumye umukobwa yibwira amarira agatemba ku matama, ni uko bafitanye utubanga disi. Ubwo bajyaga bajya mu cyumba yamubwiraga byinshi maze akabikunda, yagira ngo agejeje ku rukundo, maze umukobwa akamubwira ati nakunze umugisha udasanzwe kandi ni umugisha nahawe n'Uwiteka. Ngaho bambe, gira ikintu umubwira kimwe cyonyine, maze ugende wisubirire mu byimbo. Gusa uzakomezane uwo mutima kuko yaragukunze kandi bidasubirwaho. Murakoze. Icya mbere navuga, ndamushimiye kandi ndamukunda. Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane.